Yes, nongeye kugusuza mwa ikaze ikomeje kurikira ni Erikson Phone wongere kumva kuri microphone ndi Erikson. Yes, mwa ikaze. Ese ahantu waba uherereye waba ugorwa no kumva radio, waba uri mu gihugu utuyemo kugera kuri frequency za radio y'igihugu cyawe izarizo zose bikaba bikugora. Ese waba uri mahanga irwota amasimbi ukaba ujya ukenera kumva radio zo mu gihugu waturutsemo, ushobora kuba uri muri diaspora, uri umurundi cyangwa se umunyarwanda, ariko kumva radio z'igihugu waturutsemo bikaba ari ingorabahizi. Ese nawe waba uri hano mu Rwanda, i Burundi, Uganda cyangwa se ahandi hari hose ariko ujya ukenera kumva radio mpuzamahanga. Uyu munsi rero Erikson Phone twaguteguriye ikiganiro kiri buze kukugezaho radio zirenga 100,000 ku isi hose. Ndabisubiramo, radio zirenga 100,000 ku isi yose. Si ibyo gusa, ni application kagiye kugucurangira radio zirenga 100,000 yaba igihugu usanzwe urimo, radio mpuzamahanga izarizo zose, amakuru, imiziki mpuzamahanga, Apple Music ndetse n'ahandi, amakuru y'imikino, analize ku radio mpuzamahanga. Ndagufite ndagira nkubwire yuko ngufite application kagiye kuza kaguha radio zirenga 100,000, amakuru mpuzamahanga, BBC, CNN, Al Jazeera ndetse n'ayandi radio mpuzamahanga rero yose ujye ukenera gukurikira. Ndagufite hano kugira ngo nze mbikwereke. Ese waba ujye ukenera soma ibitabo, hakaba ari ibitabo wabuze ku isoko cyangwa se utazi uburyo wabona, hano ndagufite nkufitiye application ibuze kukwereka ibyo bitabo, ndetse wabugira n'ubunebwe bwo gusoma cyangwa se utabyibonera ngo byisomere, urashyiramo edition ya audio maze application igusomera igitabo akantu ku kandi mu buryo bwose ushaka. Wabigenza gahoro, wabyihutisha, igusomere igitabo. Reka ntagutindiye nze nkwereke iyo application ni yihe, turayikoresha dute mu minota mike. Reka nze twihuta maze nkwereke akantu ku kandi. Yes, welcome. Yes, ndongeye mwa ikaze, ngewe ndacyari Erikson. Nkwibutsa niba koko ushaka application izaguha radio zirenga 100,000 zo mu gihugu utuyemo, cyangwa se waba uri mu mahanga ukeneye kumva radio zaho waturutse cyangwa se naho uri, amakuru mpuzamahanga ku maradiyo ndetse n'amateleviziyo atandukanye n'igihugu waba urimo, neza hano nkufitiye application. Turaza muri Play Store, ngira ngo twihute cyane, turandikamo, turaza hano muri search, tudatinze video itaza kuba ndende, twandikemo ijambo tune in, cyangwa se abajya babisoma bihuta barasoma ngo tune in. Turaza dukore search, turaza kuri aka application kari mu ibara ry'umukara ndetse n'icyatsi cyerurutse kanditse ngo tune in radio music and sport. Dukore hano install. Aka niko application kazagufasha kugera kuri radio mpuzamahanga zirenga 100,000 zose yo mu gihugu urimo, amahanga cyangwa se ibyo muturanye. Wowe urakora search kuri radio yose ushaka, cyangwa se amakuru mpuzamahanga, BBC, CNN cyangwa se Al Jazeera mu ndimi zose, mu Gifaransa, mu Cyongereza, za BBC mu Kinyarwanda, mu Giswahili, aho waba uyishaka hose. Turaza hano rero dukore kuri open. Aka application katari kanini, bonye ko amasegonda 3 kaba karangiye. Turahakora hano kuri open. Nitumara gukora open bisaba kuba ufite email yawe ukusanzwe ukoresha. Turaza hano start listening now, ubwo dutangiye kumva cyangwa se tugiye kwikenera. Ahanga ni mu gihe twaba tugiye gukoresha credit tuyishyura, ariko twebwe turakoresha idasaba kwishyura. Aha rero ni email zawe zitandukanye, ubwo we niba ufitemo email imwe uraza guhitamo kuyikoresha, ariko niba hari ufitemo cyangwa se ufite izirenze imwe uraza uhitemo email. Ngenda akoresha iyi ngiyi, that one. Nindangiza bari kutubwira niba twakemerera iyi application kuba yagenzura location turimo. Dukore hano don't allow, hano tune in, niba yajya yohereza notification turaza dukore hano don't allow. Yes, nkuko nabikubwiye rero, iyi ni application iguha ibiganiro ibyitwa podcast
byo ku isi hose byakozwe n'abastar, abamiliyoneri cyangwa se umuntu uwo ari we wese uri famous w'icyamamare ushobora kuba yakoze ikiganiro. Ushobora kuza ukabisanga hano muri TuneIn. Ushobora kuba ukeneye Apple Music, aho wajya ukura imiziki cyangwa se wumvira imiziki igezweho. Hano irimo amakuru ya siporo hano ku gihe, cyangwa se ukeneye radiyo zo mu gihugu cyawe urimo. Ushobora kuba uri i Musanze, Nyagatare, wenda utumva radiyo z'i Kigali, uri Rusizi, ushobora kuba uri Rubavu, hari radiyo zimwe na zimwe utumva. Koresha TuneIn kugira ngo wumve radiyo iyo ari yo yose mu gihugu waba uherereyemo. Kandi n'abandi bari Rwota Masimbi muri diaspora ushaka kumva radiyo zinaha amakuru agezweho, inaha imiziki, ushobora gukoresha radiyo zinaha unyuze muri TuneIn. Ushobora no kuba uri hano mu Rwanda ukeneye kumva radiyo mpuzamahanga za BBC, dore ngizi NFL cyangwa se National Football League, amakuru agezweho muri United States. Ukeneye kumva imiziki mpuzamahanga, BBC mu Kinyarwanda, mu Cyongereza, mu Gifaransa, hose ushobora kuza hano. Apple Music nayo irahari, ndetse n'andi ma podcast ayo ari yose. Reka hano rero tugerageze nka radiyo ya hano mu Rwanda nk'iyi BNB, ninyikoraho kuri internet yawe nziza barakubwira ko yes, ubu ngubu nge ndi kumva BNB. Ikikwereka ko uri live hano hasi, hano ndi kukwereka haraza hari akajambo live, bivuze ko iki kiganiro ndi kumva kiri live. Ntago nkitindaho rero hato ntahabwa na strike ko naba nakoze copyright ku kiganiro cy'abandi. Ariko ngiyi iyitwa TuneIn. Radiyo zose rero ushobora gukenera radiyo zaba izo mu Rwanda cyangwa se iz'i Burundi, bitewe n'igihugu urimo uraza usacinge ahantu uri iyo ari yo yose radiyo uraza kuyumva. Abantu muri Uganda uraza gusangamo radiyo za Uganda, abantu muri Burundi, United States by'umwihariko. Hano hari NFL cyangwa se BBC, hari Apple Music, hari CNN, hari Al Jazeera. Icyo waba ukeneye cyose, radiyo zaha mu Rwanda nazo dore ngizi: Ijwi ry'Ibyiringiro, Isango Star, Energy, hari Umucyo, radiyo yose, radiyo Faba, radiyo Itahuka Basic, hari z'i Burundi, hari Radio Maria Burundi, hari Galaxy FM. Yes, nkwibutsa yuko iyi si radiyo gusa ushobora gusangamo, ahubwo n'ibitabo. Ushobora kuza hano muri search ugasacinga nk'igitabo waba ushaka. Urugero reka twandikemo igitabo, urugero Poor Daddy, ni urugero rw'igitabo icyo ari cyo cyose nawe ushaka. Poor Daddy, Rich Daddy, Rich Daddy, Poor Daddy, Rich Daddy. Ahangaha ushobora gukora search ku gitabo icyo ari cyo cyose ushaka. Poor Daddy, Rich Daddy by Robert Kiyosaki. Yes, dore igitabo nasacingaga ngiki, Rich Daddy, Poor Daddy, Autobook. Ahangaha bivuze ko rero kuri iki gitabo cya Poor Daddy, Rich Daddy bazakiguha mu ma episode. Ushaka gukurikirana iki gitabo ushobora kuza ugahera kuri episode ya mbere, ushobora scrollinga ugaheraho igitabo gitangirira ukagisoma ama chapters. For example, dushobora kuza hano kuri chapter ya 4. Hano iyi application rero nuza hano kuri chapter ya 4 bazagusomera iki gitabo akantu ku kandi, Rich Daddy, Poor Daddy. Bivuze ngo iki gitabo uzagisomerwa niba ugira cyangwa se utagira utakibona ngo ukisomere. Bivuze ngo ushobora kuza hano ukaza ugashyiramo chapter ugezeho, warangiza ukayikandaho, application ikagusomera igitabo. Bivuze ngo ibitabo hano haba harimo audio edition za audio. Bivuze ngo igitabo cyose waba wakunze ushobora kuza hano ukagisoma. Ushobora no kuza hano kuri podcast, ushobora gusacinga podcast wenda ushaka podcast.
Yes, mu kwirinda ko ikiganiro kiba kirekire rero reka duhurire muri comment niba hari ikibazo wagize cyangwa imbogamizi maze utubwiye muri comment. Nkwibutsa ko hapininzemo group WhatsApp ya Erikson Info. Yes, naho butaha, ciao.